twabonye uzi ko abana b'Inyamirambo usanga bavuga ngo ati kurya tabati muzi icyo ari cyo ni ukugenda imvugo z'Inyamirambo Nyamirambo bakugurisha wowe ugasigara utora amashashi none se umuntu akubwiye ngo ati mwana ngo ngaho ubundi ducomoke wamenya akubwiye gute kigiye abakubwiye ngo tugende. Some people from Nyamirambo they have their own language. Someone can tell you that come and we call that tabati. Tabati is a slang from Nyamirambo. Is a slang. Tabati. Meaning that come to go. We go together to do something else. Like that. Nanone kandi usanga abana b'Inyamirambo uzi ko nta mwana w'Inyamirambo hariho umwana reka nta mwana w'Inyamirambo bose baba ari bakuru. Umuntu avuga ngo ufite mwana akavuga ngo umwana ni nyoko nkabibaye. There is no kid from Nyamirambo. Nyamirambo always has grown enough because you can tell someone you kid, and then he replied to you that who is a kid? The kid is your mom. Yeah, your guy is like that. Nuko bimeze ab'Inyamirambo ntimukabakinireho. Don't praise with the guys from Nyamirambo.